ndashimura muzi wanjanye hanyuma maze kunjyana yo akazajya siba kenshi ndashimura ajya kumva mu barahamaga ngo sandobita mubwira ni sawa uyu munsi uri u president ntango ndi buboneke reka twubika amacupa twegura inyandiko uramutse bya video ukumva nirijwe yigeze kuva ngo ukuri ni ikinyoma gihuriweho n'abantu benshi byanze bikunze uhitume nyondi kubwira yitwa Dashim cyangwa se dash dash nkuko bakunze kumwita uyu ni umunyamakuru akaba umwanditsi w'ibitabo umuvugabutumwa icyarimwe akaba n'umuhanzi gusa aho yamamaye cyane ni mu itangazamakuru afite ikiganiro gikunzwe cyane by'umwihariko mu gace kacyo kitwa ijambo ryahindura ubuzima uyu munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ngiye kuvuga ku kagabo k'amafuti ako kagabo gatunzwe n'umunwa iki ni ikiganiro cyamamaye cyane kimuhesha ibihembo bitandukanye kandi mu myaka ikurikiranya ibintu byashimangiye koko kari umunyamakuru ukomeye ni umugabo umaze kwamamara cyane no kwigarura imitima y'abatari bake kubera ijwi ryiza rivanze n'ubuhanga buhambaye afite wowe umuzi ukabona umufana ufite uko umuzi kuri mikro ariko kandi ababana nawe umunsi ku munsi nabo bafite ukundi bamuzi gutandukanye n'uko wowe umuzi uyu ni umwe mu biganye nawe Ndashimu twariganye muri kaminuza muri Christian University of Rwanda tunigana muri Seka. Ndashimu busanzwe ni umuntu uciye bugufi n'umuntu ucisha make n'umuntu twiganaga n'ubusanzwe ari umustari azwi ariko wasangaga ari wa muntu uri hambo mugakorana mugafashanya mukagendana ku rugendo kwa mututi ndashimuze kumfasha umeri ifuti akaguhari ifuti akagutegereza ubwira ko wakerewe waba wasibye ishuri akakubaza amakuru akakubaza icyatumye usiba akakubaza uko umerewe mbese ni wa muntu ufite ubumuntu Ndashim avuga ko afite ikiyobyabwenge gikomeye cyane cyamubase ku buryo ngo kukireka bitamushobokera nukomeza gukurikira iki kiganiro uraza kumenya icyo kiyobyabwenge cyari cyo kuko ndakikubwira mu kanya reka mbanze nkubwire nibi ubundi bavuga ko nta muganga wiganga ariko ndashimwe ibyongano by'ashoboye cyane kuko nyuma y'igihe kinini navuga ku bandi nawe kera kabaye yivuzeho yihishuraho byinshi n'ijambo ryahindura ubuzima avuga kandi ko afite isezerano ry'Imana rigomba gusohora gihumeka ibi byose abenshi babimenyeyeho ku izina rya Dashim aka dash dash aha ni nawe yishuye cya kiyobyabwenge nakubwiraga cyamubase ndetse cyamusajije ubuzima bwe bwose aka kagabo kasajijwe n'ibitabo ikiyobyabwenge cyako gikomeye n'ibitabo ariko se mu by'ukuri uyu Dashim ni muntu ki uretse ibyo mbwiye n'iki kindi muzi ikaze kuri Rwanda Today mubwire byose akantu ku kandi ku buzima bwa Dashim nitwa Oscar dushime nguha ikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Dushimimana Jean de Dieu ariko yamamaye ku izina rya Dashim ndetse abenshi banamuhimba dash dash nkuko nabikubwiye Dashim ni ryari izina yiswe n'ababyeyi ni izina avuga ko yahawe n'umukinnyi w'umunyamahanga bakinana umupira w'amaguru akiga mu mashuri yisumbuye uwo mukinnyi yari muhaye kuko ngo atashoboraga kuvuga neza izina Dushime bamuhamagaraga ari ryo Dushimimana babaga bahinnye rero mu rwego rwo kureka kwivuna byatumaga amwita Dashim Dashim rero yaje kumvira izina ari ryiza ritwika maze ubwo yinjiraga mu ruganda rw'imyidagaduro nk'umunyamakuru ndetse n'umuhanzi ararikomeza abamuzi kera bavuga ko uyu mugabo yakuza ahimbwa akazina kakaza ubwenge ni izina yari yarahawe na papa we ariko ni izina avuga ko yakuza adakunda kuko ngo ryatumaga yihatira gusoma cyane katazaba umuswa agasebya iryo zina ibi byatumye akora cyane aharanira kugaragaza ko izina ryo muntu koko avuga ko inkomoko y'iri zina yabwiye ko ari akazina yahawe na se akiri uruhinja kubera ko ngo nyina yajyaga ajya ku kazi agasika ku gahinja karyamye kagasinzira kagatuza ariko nyina yaba akiza ataravuga n'ijambo na rimwe ariko ari aho hafi aka gahinja kagahita gakanguka kagatangira kurira ibyo ngo byabaye inshuro nyinshi sarabyitegereza aza kuvuga ati aka kana kazamenya ubwenge
kuva ubwo ahita atangira kumwitakaza ubwenge nguko uko iryo zina ryaje. Ndashima wari warihebeye ruhago mu buto bwe kwera umupira w'amaguru ngo yimbwe n'utundi tuzina twinshi turimo nka Dinho, Dabodi n'ayandi. Ndashima avuka kuri Vuguziga Abeli ari wese na Mukandori Rachel ari we nyina. Ni mfura mu bana bane bavukana mu ndimi. Itariki nyirizina uyu mugabo yaboneye izuba ntagizwe neza kuko yizihiza isabukuru mu bihe bibiri bitandukanye. Kubera iki? Akiri umwana nyina yamubwiraga ko yavutse ku itariki ya 18 z'ukwa gatanu mu 1991 ariko amaze gukura mu gufata ibyangombwa se niwe wabimufatiye maze we yandikisha ko yavutse ku itariki ya 15 z'ukwa gatatu mu 1991. Izi tariki zombi rero yabuze amahitamo ye yafata niyo yareka ahitamo ko zose azajya zizihiza isabukuru ye y'amavuko. Ndashima ni umwe ona kwita bamvuye kure kuko yaboneye izuba mu cyahoze ari Kibuye ubu ni mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba. Kimwe n'abandi bana bose umwana wavutse yitaweho ahabwa urukundo rwa kibyeyi arakura. Nyuma yo gukura rero yatangiye ishuri, yize amashuri abanza kuri ekole primeri rwa Muramira ayisumbuye ayiga muri ekole secondaire de Gasenyi. Nk'ibyo bidahagije uyu mugabo yarakomeje araminuza kaminuza igice kimwe yakize mu ishami ry'itangazamakuru muri Institut Catholique de Kabgayi Iseka, ayakomereza muri Christian University of Rwanda aho yize mass communication. Birumvikana ko rero itangazamakuru akora arizi neza, aryumva ndetse akanabigiraho ubumenyi buhagije. Mu bindi wamenya ni uko Ndashima hari umwishywa w'umuhanzi wamenyekanye cyane hano mu Rwanda mu myaka yo hambere Bizimana Roti. Uyu muhanzi wakunzwe mu ndirimbo nyinshi zitandukanye zirimo Nitwa Patro cyangwa se Nsigaye Ndi Nk'Umuzungu, Yitwa Ntamunoza n'izindi. Bizimana Roti kandi nawe ni umuvandimwe wa Professeur Maronga Pacifique wamenyekanye mu bwanditsi bw'ibitabo mu Rwanda. Umunyarwanda yaciye umugani ngo isoko igira isoko, undi we avuga ko ngo mwene Samusure avuka n'isunzu. Uyu Ndashima rero nawe ni umuhanzi yamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye zakunzwe mu myaka yatambutse zirimo Agasaro Ka Mama, Nimuke Ndamuke n'izindi. Ndaza kubigarukaho. Benshi mwadukurikiye muzi umukobwa witwa Abayo Yvette Sandrine. Uyu ni umuhanga cyane mu gukora ibyegeranyo, umukobwa w'umunyabwenge werekezwa n'uburanga n'ijwi ryiza bihebuje. Ushobora kwibaza uti kubera iki nzanye Sandrine mu nkuru ya Ndashima? Impamvu nta yindi ni uko bombi bafitanye amateka. Abenshi mu bazi Sandrine batangiye kumumenya ubwo akoraga kuri BTN TV, gusa mbere yaho yari yahereye kuri TV One. Mu kiganiro yagiranye na Yago TV Show, Sandrine yavuze ko umuntu wamujyanye kuri BTN TV bwa mbere ari Ndashima ubwo yakoraga ikiganiro cyitwa Stargate. Akaba rero yaramujyanye ngo ajye mukorera utwegeranyo tugufi tuzajya duca muri icyo kiganiro cye. Ariko nyuma byaje guhinduka kuko byarangiye Ndashima asiganyuzamo agasiba agasaba Sandrine kari ujya gukora icyo kiganiro apresenta nyine kuri TV. Nguko Sandrine yisanze kuri kamera ibintu ubundi yangaga urunuka. Reka noneho tugaruke kuri Ndashima kubwira uko yinjiye mu muziki n'urugendo rwe rwamuhinduye icyamamare tuzi uyu munsi. Ntabwo bitinda, byose bitangira mu mwaka w'2008 nibwo Ndashima yinjiye byeruye mu muziki. Mu mwaka w'2011 byatangajwe ko yaguriwe imigabane n'umugabo wamuteraga inkunga witwa Rutebuka, ayimugurira muri studio yatunganyaga umuziki yitwa Unlimited Record. Ni studio yari ikomeye cyane mu myaka yo hambere, yakuremo n'abaproducer batandukanye bakomeye, ariko icyo gihe yari ifitwe na producer Rick Rick. Gusa ariko hano ntibyarangiye neza kuko ngo byarangiye Ndashima anyanganyijwe ntiyamenye iby'iyo migabane uko byarangiye. Gusa ntiyacitse intege kuko muri uwo mwaka w'2011 ariko noneho byanyabyo yatangiye urugendo rwo kuba umuhanzi, akaba yarakoraga injyana ya Afrobeat. Yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye zirimo Agasaro Ka Mama, indirimbo yanatumye yamamara cyane igashyira izina rye ku ikarita y'abahanzi nyarwanda. Sizo gusa kuko yanakoze iyitwa Bakunda Umurambo, Kure Ni Mu Nda, iyitwa Mabukwe ari kumwe na Uncle Austin n'izindi zitandukanye. Mu mwaka w'2012 Ndashima yasubitse umuziki awugarukamo mu mwaka w'2014 ubwo yashyiraga hanze indirimbo yitwa Mimuke Ndamuke. Agisubika umuziki muri uwo mwaka w'2012 nibwo yahise yinjira mu itangazamakuru.
Icyo gihe yatangiye akorera ikinyamakuru cyandika cyitwa imirasire.com ariko akabifatanya no gukora kuri Flash FM. Ndashima nk'uwari umuhanzi aho kuri Flash FM n'ubundi yakoraga ibiganiro bijyanye n'imyidagaduro kuko nyine niyo yabagamo cyane. Mu mwaka wakurikiyeho ni ukuvuga muri 2013 yavuye kuri Flash FM yerekeza kuri City Radio. Aha yakoze imyaka ibiri aho yakoraga ikiganiro cyitwaga The Lunch Hour Jams cyabaga kuva kwa mbere kugera kwa gatanu. Icyo kiganiro mu mwaka 2015 cyanahembwe nk'ikiganiro cyiza cy'umwaka mu biganiro byose byo kumanywa. Hari mu bihembo bya Rwanda Broadcasting Award. Ntago bitinda mu mwaka 2015 yavuye kuri City Radio yikoza kuri Hot FM radio yari ikivuka. Ariko ntiyatinze kuko mu mwaka 2016 yahise ajya kuri Radio One. Ariko aha icyarimwe yakoraga anakora kuri BTN mu kiganiro cyitwa Stargate kikaba cyari ikiganiro cy'imyidagaduro. Iki nacyo nigeze kukubwira nyinjijemo abayo Yvette Sandrine ubwo yamuzanaga kuri BTN TV. Kera kabaye rero amazi yari yaramaze gushyuha yanze kwibagirwa abo wambeho maze aza gusubira kuri City Radio aho yahise atangira gukora ikiganiro cyitwa Inzu y'Ibitabo. Bidatinze ikiganiro cyahise gikundwa cyane kiramamara hose kimuhindura icyamamare ndetse kimuhesha ibihembo bitabarika. Ni ikiganiro cyazamuye izina rye rigera ku gasongero kimwicaza ku meza y'abandi banyamakuru bakomeye b'ibifi binini. Na ni ikiganiro kiba mu dusegima cyangwa se uduce twinshi turimo ubuzima, ikibwirizwa cy'umunsi, ibitabo wasoma ndetse n'agace ka nyuma kitwa ijambo ryahindura ubuzima. Iri jambo ryahindura ubuzima ni naryo ryakunzwe cyane abagaruka ku magambo akomeye yavuzwe n'abantu bakomeye bafite icyo bazwiho haba mu Rwanda ndetse n'ahandi hose mu isi. Nyuma y'imyaka isaga itanu rero akorera City Radio ku itariki ya 16 z'ukwa gatatu 2022 yerekeje kuri Fine FM yimukana n'icya kiganiro cye Inzu y'Ibitabo. Ibiru y'agatangaza bitekerezwa ko Dashim yayiriyemo amafaranga menshi ariko kandi ikanatumye radio imaze kwigarura imitima ya benshi mu biganiro bya siporo irushaho gukundwa. Gusa aha naho ntihatinze kuko muri uyu mwaka noneho yerekeje kuri Radio 10 akaba ari naho abarizwa Makingaya. Dashim ntabwo byarangiriye kuri mikoro za radio gusa kuko ubu asigaye anategura igitaramo cyitwa Ijambo ryahindura ubuzima Summit aho muri edisiyo ya mbere yari yatumiyemo ibyamamare bitandukanye birimo Tom Cruise, Diplomate n'abandi. Mu bindi wamumenyaho moto n'utundi reka nkusubize inyuma mu myaka mugeze muri 2012. Uyu mugabo ndavuga Dashim muri uwo mwaka yigeze kugirana amakimbirane n'umuraperi P-Fla umubano wabo urangirika bikomeye. Uti byagenze gute? Mu kwezi kwa kane 2012 Dashim wari umuhanzi usa n'umaze gufatisha yateguye igitaramo cyo gusezera ku banyeshuri bari bari mu biruhuko ariko iki gitaramo nticyabashije kuba kubera amakimbirane akomeye yajyanye n'umuraperi P-Fla wari kuririmba muri icyo gitaramo. Ubu Dashim habura umunsi umwe ngo iki gitaramo kibe yajya mu nkiko n'abareberaga inyungu z'uyu P-Fla. Bucyeye yagerageje kuvugana na P-Fla kuri telefone amubwira ko yamaze kumujyana mu nkiko ko nabyo kuvugana bihari. Ibi rero byatumye iki gitaramo gihagarara. Icyo gihe Dashim yavuze ko yahombye amafaranga agera ku 250,000 by'amanyarwanda. Ngayo nguko ngibyo ibya Dashim. Kugeza ubu ni umwe mu banyamakuru bakomeye kandi bakunzwe n'abatari bake. Yakoze byinshi bituma afite byinshi nanone byo kumuvugaho ari nayo mpamvu uyu munsi nanjye namugarutseho. Ni nasoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Iri jwi uwumvaga ni rya Oscar Dushime. Naho ubutaha Imana arinde.